cyane kaduhamagare korale y'abana nayo niyihute kandi irimo n'abana bari buze kuvuga umuvugo muri iyo korale bose bigira imbere baza abana nibihute korale y'abana korale y'abana nibihute ndagira ngo ntange itangazo mbere uko abana baririmba abo kuri screen berekeze hano hari umwana turanga hari umwana witwa Keza Jessica ahagaze hano imbere ndagira ngo mwerekeze screen ahangaha uyu mwana bamubone abari kuri tekinike mwerekeza ahangaha uyu mwana nyina mubone uyu mwana yitwa Keza Jessica ndagira ngo abari kuri tekinike mwerekeze hano uyu mwana bamubone Keza Jessica ari hano mama we aho ari yaza akamureba mama we yitwa Musabyimana Deborah aho yaba ari yaza akamufata ndetse n'uwaba muzi yamuranga neza araza kumusanga hano niho turiwe twicaranye nawe murakoze
ijwi ry'abana, turi ijwi ry'abana, turi mu maboko y'Uwiteka. Twagize umugisha wo gusanga inzira zaraharuwe, natwe tuzazikomeza. Dore imyaka 100 irashize, itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi ryamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo mu Rwanda. Abantu bageze kuri miliyoni bakiriye agakiza k'Imana. Turashimira abayobozi mu nzego zose, ari ab'itorero n'ab'igihugu. Imana ibahe umugisha. Ubu hari imbaraga nyinshi mu cyiciro cy'abana. Nk'umwana, igihe cyanjye n'uyu munsi ngo ntegure ejo hanjye hazaza. Nerekeje amaso ku kuvuga oya ku biyobyabwenge, mparanira ubuzima buzira umuze butangirira imbere mu muntu bukanagaragarira inyuma. Hari amabanga 12 yigisha abana kubaho bariho: guhitamo neza, imyitozo ngororamubiri, ibyo kunywa byiza, ibidukikije, kwizera, ikiruhuko, umwuka mwiza, kwirinda, ubunyangamugayo, ubutwari, imirire myiza no gufasha abandi. Ibyo tubishobozwa no kwicarana na Yesu binyuze mu kwiga igitabo cy'abana cyitwa Igihe cyanjye ntuje na Yesu. Iyo nicanye nawe antoza iyo mico yose. Mu maboko y'Uwiteka tuzaba ijwi ry'Imana, ngo abandi bamenye ubwiza bw'Imana. Bayobozi, turabashimiye kandi turabakunda. Imana ibahe umugisha. Happy Sabbath to you all. My name is Shaka Elijah Smith, and today I have come to tell you about Voice of Children. We are the voice of children. We are in God's hands. We are proud of our pioneers and our ministers. We hope to keep this way through God's hands. 100 years are over. The SDA Church in Rwanda preaching the gospel. 1 million souls surrendered. We express our thanks to our leaders both in church and in government. May God bless you. There is much effort put in children's ministries. As a child, my time is today to prepare the better for tomorrow, emphasizing on say no to drugs. My focus is the whole personal healthy inside out. In children's ministries, we have 12 secrets for being healthy inside out. These are choices, exercise, liquid, environment, beliefs, rest, air, temperance, integrity, optimism, nutrition, and social support. We hope to achieve this through Children's Day book, My Quiet Time with Jesus. In God's hands, we must be the voice of God to others. Dear leaders, we are proud of you. We love you. We will follow your path through God's hands. God bless you.
for the children choir. Their song can be found in Matthew chapter 19 from verse 13 up to verse 14, up to verse 15. Let me call those who are in the program of divine service, the protocol, to lead them to get ready. And this is the last part of the worshiping.